Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ati ese biremewe kwishyura ideni ry'umuntu uri mutangiramo isodaka? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ideni ni ukuri k'umuntu kandi ni ukuri kwa nyiraryo, ni nawe ufite uburenganzira bwo kuvuga aho rishyirwa cyangwa se aho ridashyirwa. Iyo atari yahavuga ni mu ntoki ze, kubera ko amasezerano aba ari nguriza nzakwishyura, ntago ari nguriza hanyuma ho kunyishyura uzatanga isodaka. Biramutse ariko byumvikanye, icyo gihe ntacyo byaba bitwaye, byaba byumvikanye. Ariko igihe umuntu yakugurije umutungo, ugomba kuwumwishyura we ubwe ku giti cye, kirazira no kuwushyira ahandi aho ariho hose no kuwo ari we wese, kabone nubwo byaba ari ukumwishyurira cyangwa se kuyafatira ku wundi muntu umufitiye cyangwa se bafitanye ikibazo cy'umutungo, hanyuma ngo uba wakoresha uwo mutungo yaguhaye ngo umwishyure ujya kuwishyura abandi. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Nyagasani abategeka ko musohoza indagizo muzigeza kwa ba nyirazo. Bityo ba nyirindagizo nibo bagomba kuzisubizwa, cyangwa se kubwumvikane bwa ba nyirazo, hatabayeho kumukandamiza cyangwa se kumukanga cyangwa se kumutegeka icyo akoresha indagizo yaguhaye, kuko ibyo ngibyo ni haramu, ntago byemewe. Bityo aramutse atakwemereye ko yatangamo isodaka, ukaba wenda urugero waramubuze ukayatangamo isodaka, iyo abonetse uba ugomba kumwishyura umutungo we, hanyuma ya sodaka ikakugarukira ikaba iyawe weho. Ni nk'uko nguko iyo apfuye yitabye Imana, ahangaha ntago ideni wari umufitiye cyangwa se ideni mwari mufitanye rihinduka isodaka igiye guhabwa abandi bantu, ahubwo ni umutungo we w'itegeko w'ukuri ugomba kugaruka mu bazungura be. Iyo nta bazungura afite, icyo gihe uwo mutungo, iyo nk'urugero yari mu muryango utari w'abayisilamu, ari mu Isilamu wenyine mufitanye ideni, iryo deni rigaruka mu nyungu rusange z'abayisilamu muri rusange, bityo agashyirwa mu kigega cy'abayisilamu kigirira akamaro abayisilamu bose muri rusange. Hanyuma uramutse umenye ko hari umuzungura we yasize, icyo gihe wa mutungo washyizemo uhinduka isodaka yawe, kubera ko uba usabwa kubanza gukurikira amakuru neza mbere y'uko ukoresha umutungo w'abandi mu bundi buryo. Iyo uwukoresheje mu bundi buryo rero ugasanga hari ukundi kuri kwa nyako kwiye mbere y'uko hagerwaho rwa rwego rwa mbere, icyo gihe uwo mutungo uba ugomba kuwishyura, hanyuma bya bindi wakoze bigahinduka igikorwa cyawe cyiza. Bityo yaba ari muzima yaba yapfuye, ntago ideni ry'umuntu baryishyura bari mutangiramo isodaka, keretse iyo yabyemeye cyangwa se abyakira. Naho iyo uyitanze nko kuba waramubuze cyangwa se yapfuye nta muzungura uzi, iyo hagize uwo umenya, ubusabwa kwishyura rya deni uriha abazungura be cyangwa se urisubiza nyiraryo iyo ari bubonetse. Wallahu a'lam.